Karame Kareke, humura, ntugire ikibazo. Imodoka yawe imeze neza, amaze kuyiparika. Ubu ngubu tugeze mu rugo, nta kibazo rwose ifite. Amasaha nagera ahubwo uhita uziyifate rwose, ntugire ikibazo. Humura, nayijyana he? Kareke, ntugire ikibazo, imodoka yawe rwose imeze neza, byarangiye. Sawa, nta kibazo. Ubwo naha mukanya uje kuyifata. Umva mukamuso, ngiye kukwigisha imodoka aka kanya tuvugana. Ariko mukamusoni, uramenye, iyi modoka ni iya Karekezi. Wibesha ukayigongesha cyangwa ukagira ikindi kintu uyitwara, urabizi neza yanyisha yankuramo umwuka. Hoze garuje, umfata ute nukuri? Ubundi uruhinja rwo kugonga? Akoze mukamuso, hagonga uruhinja cyangwa hagonga umuntu utazi gutwara imodoka? Akoze karo, none wowe nuvuga yuko uzi gutwara kurusha abandi noneho? Ntabarusha. Ariko se karo, Eh. imodoka wize inshuro imwe itagira iya kabiri, ugiye kuba kuri umuhanga ni ukuri? Umva mukamuso, icy'ingenzi ntabwo ari inshuro nize, icy'ingenzi ni uko nize nkayimenya. Yego nyagasani. Yego nyagasani ikisi. Umva mukamuso, ahubwo twitinda, dore Karekezi mukanya agiye kuza kuyifata. Dutangire twige. Ahubwo ibese mukamuso, nta soni kugira ngo ico kirato wagitwarisha imodoka? Ese cyo gitwaye karo? Akotse mukamuso, umuntu ko njye nambaye urukweto rufunguye n'urufunze. Ndi Iyo kubibona. ngiye gutwara imodoka, urunguru rufunguye nyine uri kubona gutya, kuramo ikirenge akaba arico ntwarisha. Ako se karo, kuzi ikibazo mfite, amanono yanjye ameze nk'ibinono by'inka. Tuzi ko nshobora no kugira ugasanga ka kantu bakandagira ahubwo kinjiyemo amanono agagira, ni ukuri. Ayiga. Ko yocika. Ayiga maha, kandi koko aya mano yawe siko abaye ikibazo no. Ayiga mana, ariko mukamuso, ntashobora gutwarisha ayo manono. Ahubwo ngwino tugire vuba vuba. Ese mukamuso, Karame. iburetse ubu kuri kwinjira mu mwanya wa shoferi, wowe uri umushoferi? Ako se none nari nzi ahantu ndi bwicare, ngenza aho shoferi bari bwicare Akoze cyangwa undi mukamuso, muntu? Tinda kugira ahantu turakanda, tuzi nuko urasa imodoka uhita utangira kwicara ako kanya koko. Nuse ndicara he karo? Ngwino icara hariya ku ruhande rw'abanyamaguru, nta soni. Abanyama ese mwana. Kamuso, uraza kwicara mu mwanya w'abadarayiva, tuzi gutwara, tuzi iki? Sibyo, mbanza ari ibiki Yego. karo? Ntabwo si urugi koko rutari gufungishwa neza we? Twari twari Gucya ndabona rwafunze. Umva rero, ikintu cya mbere ukora rero mukamusoni, iyo ukimara kugera mu modoka nka gutya nyine umaze kwicara, uba ugomba kugira gute? Kubanza ukayatsa. Turora ahubwo si imodoka ya Karekezi bayakiriza, Imana yanje. Nahoze karo. Ariko twaje Karekezi yabanje kuyinyakiriza ngiye kuyitwara, ariko Agasa. Oh, ngaha mukamuso, turora kano kanuza aka kantu. Eh, ndi kukabona. Urabona ko handitseho amagambo nayicongereza ko ukuntu bisobanura, handitse ngo asa imodoka. Oya, ndi kubireba. Uhita uhakora rero gutya ngo Eh, tumva igahita se ko n'imodoka yaka. ise yaka. Siko yatse karo? Ii, ni ukuvuga ngo abazungu barabyoroheje, ntabwo bisaba bya bintu byo kujya ufata imfunguzo ngo ugira gutya. Aho ngo uhita wikanda kuri kano kabuto, imodoka igahita yaka. Ubwo rero imodoka iyo imaze kwaka, nta kintu na kimwe undi wakora imodoka itari kwaka. Ubwo iyo imaze kwaka nibwo ushyiramo ibintu byose washyiramo, ariko ibintu by'indirimbo byo nzabikwereka namwe waramaze kumenya ngiye gutwara, ko numva ntiwamara gutwara ntiwatangira kumva indirimbo, turatangira kumenya gutwara. Sinzoja ngene atari kumva indirimbo karo. Ibyo bizaza nyuma mukamuso. Nose turamenya gutwara, turamenya kugira ute no kwatsa imodoka, ugiye guhita utangira kuja ugenda uri kumva indirimbo. Ikibazo uranyereka ibyo gukora. Yewe, urumva iyo umaze kwatsa imodoka rero n'ibindi byose rero bitangira. Uyu modoka amaze kuyikwakiriza, ugiye kuza wicara no mu mwanya w'abadarayiva. Urumva ikintu cyose ugomba gukora nico nakubwiye, utagira nk'icyo ukora ugasanga urirutse, ugasanga ugonze abantu b'abandi, ugonze abazungu. Oya, nta kibazo karo. Urumva, noneho rero ngwino tugire tugurane imyanya, wicare hano, noneho ubundi nkwereke ibintu ukora. Ubundi iminsi 2 yonyine uraba wabaye umudirayiva. Sawa. Aha turera rero mukamusoni, ikintu ca mbere ubundi nyine aba ari ugucana imodoka nyine, ukwatsa imodoka handi nakubwiye guca. Oya se kandi mukamusoni, Nzi ko uri kumbuza. siko ushaka kwica imodoka y'abandi kandi namaze kuyikwakiriza. Oh, yo uyatsa rimwe se? Nose mwana, turakuri kwaka, turakona ari kwaka, turakona ko utuntu twose hano muri tuza muri tablo turi kwaka. Turi kwaka. Aha ngaha yavuze ko nyine imodoka amaze kuyatabyara nyine, nta kindi kintu wakora, ikiba gikurikiye nyine ni ugutangira gutwara imodoka. Aha ngaha uhakora ugiye kuyatsa, aha atsa imodoka cyangwa azimya imodoka. Nico kintu uhakura rimwe gusa akaka, bakongera kuhakora imodoka Ikazima. igahita izima. Ubundi ikintu ca mbere ugomba kureba ko ibintu byose bimeze neza, ukareba ko, reba nk'aka kantu ko bamanuye mukamusoni. Ese nakamanuye nigeze nza? Ese nigeze nyitwara karo? Ntabwo nyine watwara imodoka kantu kano kantu kameze gutya. Ese iyo biki? Nose ubundi uzi nico gasobanuye mukamusoni? Ndakizi se nyine. Aka kantu rero ni akantu kavuga ko ugomba kukamanura gutya ari uko hanze hari izuba ryinshi nyine, uri gutwara hari izuba ryinshi. Se turi kubona ko ryasaze? Ese mukamusoni, gutwara imodoka. Ukamanura uri gutwara imodoka, kuko hanze hari izuba, ntibivuze ko wakamanura izuba riri kuva, kuko Kandi nanjye ngiye kuyitwara. Ushobora no kwatsa imodoka ukagira ukumva Kandi. Yanze gira gutya mu kwa musore. Ushobora no gutwara imodoka ukabona yanze no kugenda bitewe n'ako kantu wagize, ukamanura ko imodoka nyine iri kugenda, iri kumuvinga. Urumva, ikindi kintu ca mbere, ubundi hari ikintu cyitwa amategeko y'imodoka. Rero ikintu ca mbere, ukigera mu modoka, uhita ukora ikintu cyitwa kwambara umukandara. Urabizi ko nari nabikubwiye. Oya, urabimbwiye nawe. Naje muzanye kwereka uko wabimbwiye, kandi wari ngo ndagira nzambara umukandara, ese nza muzi. Ariko mukamuso, Yego, nyako. Tasoni ego musazi. Ubu ngubu uri kunziza iki? Umukandara wakuru wabushanye he, mukamuso? Kandi nyine warambwiye ngo ni ukwambara umukandara ugiye gutwara imodoka. Iki ni igitangaza. Ahubwo mukamuso, ubwo imodoka urayitwara igende koko? Ntakoze karo nose, ntabwo ari iyi ngiyi yemewe. Kuba nakubwiye ngo bambara umukandara, nigeze kubwira ko bambara imikandara y'intuza, imikandara isanzwe yo kwambara mu myenda. Kubwirwa n'iki ariyo karo nose? Hari indi mikandara atari iyo bambara? Mukamuso, ubu ngubu koko ko gakuru ari umukandara wonyine agira, ubu ngubu koko yagiye ku ishuri yambaye iki? Ko wafashe umukandara wo ukawumwiba, ubwo se wigeze None umusaba? Se oya, sinawumusabye, ariko nanjye narabizirikanye, ndawubika nyine, ndabwiga yose uzankenera nzabe ngufite. Kaje umusazi mukamuso, ninde se wakubwiye ko bambara imikandara nkiyi? Tasoni, cyakoze uri bitangaza nawe, mpamvu waje wikoreye ibikapu kayoberwa. Uf. Iyi modoka ndayitwara we. Umva mukamuso, iyo bavuze ko reba iruhande rwawe, nta kintu uri kubona kimeze nk'umushumi? Umushumi se? Oya mukamuso, ahangaha nta kintu uri kubona kimeze nk'umushumi? Oh, ndi kukibona. Ico ngicyo nico bita umukandara w'imodoka rero. None se ukacyambara gute kandi kiri hino hino? Gikurure. Gikurure? Uragikurura, tubona ko kiba kiriho akantu k'akuma. Uyu uragikurura guca, urumva, nyuma ukizana ugafata, reba aka ngaka. Oya, ugiye kuniga. Sindakuniga ngo bigende gute mukamuso? Aka ngaka niko uza ugacomeka hano h'umutuku. Ugiye mu modoka ukabona kano kantu ntabwo ari umutuku, imodoka uyivamo wiruka yongeyeho ntabwo ari imodoka. Kano kagomba kuba ari umutuku, kuko niho nyine ucomeka kagahita gafata no gucomokora. Mana Kirava yanjye. Gamana we. Ntabwo se kivamo gite mukamuso? Karo, ugiye kuntsinda muri iyi modoka. Oya mukamuso, iki kintu se? None ndagikuvemo gutayigama nasi iyi modoka naje kuyigira? Uretse mukamuso. Hamagara Iburetse. polisi. Oya, kampamagare Karekezi ambwire kuntu kino kintu bagikuramo. Gasa ni ibintu, kandi nabikubwiye ngo wize imodoka inshuro imwe. Uretse ko Karo. Mukamuso, wowe wogiye ureka, tasoni. Ndava muri iki kintu gute? Aro kara yego Kareke, no none hari iki kintu nyine canyobeye. Reba kino kintu nyine c'umukandara umuntu ajambara nyine ari gutwara imodoka. None iyo ushaka nko kugifungura nyine kugira ngo kikuvemo, ubigenza gute? Oh, mbese, oh, sawa sawa. Bakiri kuniga. Nakubwiye ngo ujye mukamuso uka wabonye. Ongera uwushyiremo rero nkwereke. Ubu noya mukamuso, ntabwo ikora cose, uzana guca, kugira guca, none waja kugira gukuramo ibintu byo muri iyi modoka byose nawe ni ugukandaho guca bigahita byikuramo, urumva? Shomeka. Comeka, ukanda bihita bivamo. Ubwo sasa noneho ikintu kiba kigiye gukurikiraho noneho ni ugutwara imodoka. Iyo wamaze kwambara umukandara, ibintu byose bimeze neza, ni ugutwara imodoka. Ubwo rero mukamusoni, ugiye gutangira gutwara, turora utu tuntu tubiri. Aturebe. Dore harimo aka k'iburyo gatoya ni akano k'ibumoso nyine kino kinini. Ewe, cyarakaryamiye. Ya, kino nyine kiba cyararyamiye kano. Turabona ko kino kiba kiri hejuru n'akandi kari hasi. Reba aka ngaka gatoya rero ko baryamiye, niko kabwira imodoka ngo genda. Iki kinini nico kubwira imodoka ngo hagarara. Mbese hano ni genda, hagarara, genda, hagarara. Nico kintu ugomba gushyira mu mutwe, ku buryo igihe kigera mukamuso ukajya utwara n'imodoka umwe bati genda, hagarara, genda, hagarara. Mbere y'uko utwara rero, hari akandi kantu ko banyeretse. Turiya kano iki kintu, iki ngiki nico nyine uba ugomba kuza ukagishyira hano muri drive hano gutya. Tuba turi muri hagarara. Hano handitse pa ni hagarara, none handitse da ni genda nyine. Ni mu ndimi z'amahanga, hari ukuntu baja babyita mu ndimi z'amahanga, ariko hano ni genda, hano ni hagarara. Uvuga ngo rero uragifata kino ukagishyira muri hagarara. Noneho iyo ugishyize hano muri genda, uhita ukora kuri kariya kandi kanditseho genda, mbese birajana. Iyo ukoze kuri genda, uhita ukora kuri kariya kantu gatoya kubajyamiye, imodoka igahita igenda. Wakora kuri hagarara, imodoka igahita ihagarara. None iyo imodoka yamaze guhagarara, nibwo uhita ugishyira kino, ugahita ukijyana muri hagarara. None se Si ibintu byoroshye se? Kugenda. Uyu uretse hari akantu k'akabuto ubanza gukandaho gutya, nibwo gahita kabizana. Ahubwo ndi dore urwakanze tukiri Uretse guhaguruka. Ndabikwereka, mukamuso. Mbona ikintu tugiye gukora, nje ngiye kuja hariya hanze. Noneho ndakubwira nti ndaja nkubwira nkupepera, uze nyine gake gake kugira ngo uje uzanye nkwereka ahantu uja ugenda, kubwira ati: "Ngwino, ngwino, ngwino, hagarara, ngwino, hagarara." Si ibintu byumvikana, mukamuso? Oya, birumvikana Iminsi pe. 2 ngenda nakubwiye ngo Ahubwo ndumva imodoka usiko wagira ngo uzaba. umaze iminsi nyizi we. Si ibyo nakubwiye se, mukamuso? Kwiga imodoka ni ibintu None. byoroshye arega. Njyewe nayize umunsi umwe, ibintu byose nanamye, usibye kano kantu ko kuja ukanda hano, umukandara ukava Oya, niko biroroshye. niko None nahise nanibagiwe. Nakamenya niko nahereye. Sawa, kandi ngende hanze, Ko nanjye ndakubwira ngo ndi umuhanga, ngwino ni ukuri. uze, nkubwira ngo hagarara, uhagarare. Oya, nta kibazo.